Nsamukunda Angelique wahoze ari umugore wanjye nekeza ko nanuye umunsi arakitwaye koko nitwe twabonaga tanya ariko turi mu nzira zabyo zo kuba twatandukana uyu mugore witwa Uzamukunda Angelique mu misi itari myinshi mwabonye ikiganiro cye avuga yuko umugabo we ari umupfubuzi ndayambaje utugiye kuganira ku bupfubuzi bwawe rero mu kubana kwanjye nawe na hano hamwe nigeze njya gupfubura musize mu nzu oya twaje tutabadahuza tumvikana tubaho mu makimbirane duhuba mu miguruko mu nduru ari rwaserera hanyuma rero nyuma urukundo rwacu rugenda rukonja icyo nibuka nabo naramubwiye na naramubwiye ati nahoze ndi umupfubuzi ariko mu kubana kwacu mu misi itarenze icyumweru twase tujyana amakimbirane twashingiye kwa gataratu kwa kane w'icyumweru gitaha nibwo twatangiye kugira amakimbirane abapasiteri baza mu rugo ba mwarimu baje kutwunga bitewe n'amakimbirane yarabayeho abantu bose turabyumva hanze bivugwa ko ngabapfubuzi bose barya ibinini bitera inshinge iyo urebye umuntu wafashe igihe cyo kurambagiza ugafata igihe cyo gukora ubukwe ubukwe buravuna ugafata igihe cyo kubana nawe warangiza ugasubira inyuma mu gashwana wumva utarabaye ikigwari tubone kugusuhuza kandi tugushimira weho mukunzi wa Isezerano TV amahoro n'imigisha biva kuri Yesu Kristo reka tukubwire ngo nibibane nawe iyi ni Isezerano TV handi tugende kugezaho ibiganiro bitandukanye by'iyobokamana hangaha kandi tukugezaho n'abatumirwa batandukanye bakatugezaho ubuhamya bw'ubuzima bwabo bakatugezaho urugendo rwo gukizwa kwabo ni muri urwo rwego uyu munsi kuri kamera za Isezerano TV muri kuhabona umutumirwa tugiye kuganira nawe ntago Isezerano TV ari twe twenyine ahubwo turi kumwe n'iyindi shene yitwa Intumwa TV iyi shene nayo ibagezaho ibiganiro bitandukanye cyane cyane ibyerekeranye n'urubyiruko turakuraritse kugira ngo ugende ugereho hanyuma urebe ibiganiro bihari kandi ibyo ushima bize kugutera kuza gukora subscribe reka twihuse dusabe umutumirwa wacu atwibwira amazina tubone uko twinjira mu kiganiro cyacu nyirizina rakoze nitwa ndayambaje Emmanuel ndayambaje Emmanuel abantu badukurikiye bakeneye kumenya niba uri umugabo niba uri umusore ndetse naho utuye byaba ari byiza nuye hani Kigali ndi umugabo uri umugabo uraza kudusobanurira ubuzima bwawe bwo kuba umugabo ndo mugabo ariko utarahiriwe n'urugo imyubakire yange y'urugo uyu munsi wa none nkaba ndi muri divorce cyangwa muri gatanya ego ni inshuro nyinshi abantu benshi tujya twubaka ingo ndagira ngo ngaruke kuri iki kintu weho wubatse urugo urugo rwawe urwubatse gute umugore wawe mubanye gute umufasha wawe mubanye gute umutware wawe mubanye gute muri no misi ari kugenda hagaragara amakimbirane mu ngo zigiye zitandukanye amakimbirane akaba ariyo agenda tuma ingo zitandukana ni muri urwo rwego tugira ngo tuze kuganira ndayambaje ku rugo rwe ari kuvuga yuko rutamuhiriye uyu mugabo muri kubona imbere afite umugore witwa Uzamukunda Angelique yego nibyo uyu mugore witwa Uzamukunda Angelique mu misi itari myinshi mwabonye ikiganiro cye avuga yuko umugabo we ari umupfubuzi ndayambaje utugiye kuganira ku bupfubuzi bwawe rero murakoze njyewe rero ndayambaje Emmanuel kinzanya hano kuri televiziyo sa Isezerano TV nta kindi nukubeshuza ayo makuru nanjye narayabonye ku mbuga nkoranyambaga mu buryo butandukanye Uzamukunda Angelique wahoze ari umugore wanjye nekeza ko nanuye umunsi arakitwaye koko nitwe twabonaga tanya ariko turi mu nzira zabyo zo kuba twatandukana yagiye ansebya avuga ngo ndi umupfubuzi ariko siko bimeze so kuri ntabwo ari ukuri kuko mu mibanire yanjye nawe mu kubana kwanjye nawe na hano hamwe nigeze njya gupfubura musize mu nzu oya
ibyo yavuze ndagira ngo mbabwire ko atari ukuri ahubwo ari ibinyoma byo gushaka kumarabika ndetse no kunsebya ndatekereza ko umuntu wese wubatse urugo cyangwa se utubatse wabyumvise cyangwa wabyakiriye numva ari umuntu ushira muri logique ntabwo yakagombye kubishinga hagati ngo abyemere nk'ukuri kuko njyewe ndayambaje Manweri nyimara kubibona nanjye naratunguwe numva ndikanze numva biranshobeye gusa icyo nibuka cyo tukimara kubana nyuma twagiye tutabadahuza tutumvikana tubaho mu makimbirane tubaho mu miguruko mu nduru ari rwaserera hanyuma rero nyuma urukundo rwacu rugenda rukonja mu buryo urukundo rwagiye rukonja rero numva sinyimukeneye numva sinyimushaka mfite n'ibintu yagiye ankorera bibi byinshi nagiye mura nabyo kubyihanganira birangora hanyuma nifuza ko twatandukana ndanayimusaba bona ntabishaka nshakisha ubundi buryo bwose bushoboka twatandukana nashakisha inzira zose byacamo agenda mwereka ububi bwanjye icyo nibuka nabo naramubwiye naramubwiye ati nahoze ndi umupfubuzi ariko mu byukuri kubimubwira ntago mu byukuri kwari kugira ngo mubwire ko ari ukuri ahubwo ari uburyo bwo gushaka kumwikuraho kugira ngo ndebe ko yanyanga tugatandukana totaroma kubera ko urukundo rwacu rwari rwarakonje rero ntago ndi umupfubuzi nk'uko yabivuze oya siko kuri ukuri nyako kwari ukugira ngo ndebe ko namwikuraho cyangwa dutandukane nge nawe yego ndagira ngo tutaragera ku rukundo rwanyu nyirizina nuko mwa urukundo rwaje gukonja ndagira ngo ngaruke mugitangira gukunda nubundi mwahuye gute wowe na Angelique tubitangira gukundana nagiye gusengera ahantu mu itorero nsanga arimo arabwiriza ahantu ari kwigisha ugatuti arabwiriza ndafashijwe ndavuga mu mutima wanjye numva umukobwa ubwiriza witaratsa numva ndamukunze hanyuma rero nyuma y'ibyo naje gusaba kanumero wari wamutumiye arayinyima shakisha ubundi buryo bwose bushoboka nayibona ndayibona nza kumuhamagara noneho nyirizina ndamwibwira mubwira aho twahuriye aranyibuka so rero nyuma murabizi ko hari igihe umuntu abona umuntu akamubenguka kumva aramwishimiye mba ndamwishimiye numva ndamukunze musaba ko twakundana turakundana tubayeho twahuye mu kwezi kwa gatandatu kwa munani tujya iwacu mu kwa cyenda tujya iwabo mu kwa cumi tujya mu rukiko kwa cumi na kumwe ubukwe buraba 2018 turabana mu gihe kitari gitoya twakundanye tubana ariko mu kubana kwacu mu minsi itarenze icyumweru twahise tujyana amakimbirane twashingiwe kwa gatandatu kuwa kane w'icyumweru gitaha nibwo twatangiye kugira amakimbirane abapasiteri baza mu rugo ba mwarimu baje kutwunga bitewe n'amakimbirane yari abayeho mu cyumweru kimwe baratwunga bo nanjye ndeba gusenya urugo rw'iminsi ngahe mba biranshanze ndavuga nika nibyihanganire ndabyihanganira hanyuma rero ubwo muri icyo gihe turakomeza turabana nyuma y'igihe gitoya na yari afite umwana kandi kuko yari amungaragarije muzi umwana w'umuhungu imyaka 11 nawe twanaramuzanye tubana mu rugo nk'umwana kugira ngo atore uburere bw'ababyeyi bombi tubayeho hashize igihe nza kumubaza nese madamu umwana afite se ati hoya se yarapfuye cyangwa arambwira ati rwose sheri ibyo kuba yarapfuye simbizi icyakora amaze imyaka 12 amaze imyaka 10 namubona urumva umwana aherukaga se afite umwaka umwe nibwo nahise mvuga ni umwana w'umwaka umwe hashize imyaka 10 nagushaka kumenya se wamuzana ngo muterekane umbwira ati papa we nguriya ngo amumenye numvishe ko umwana ari impfubyi kuko ntabwo byari byanditse ko umwana afite se njyewe namwiyandikisha umwana yitwa umwana wanjye ndamukunda
mu bishoboka byose. Nyuma rero irangamimerere. Nyuma rero nibwo naje gusengera Kicukiro njye na madamu. Tuvuye gusengera Kicukiro dutashye, hacamo umumotari, motari adusuhuza, mbona baraziranye, aranyibwira ati nitwa runaka, nanjye nitwa Manweri. Hanyuma twiyesekezaho ati mbabare kuba ntarabataye ubukwe, ashimira, aramushimira ati washatse umugabo mwiza. Okay. Hanyuma tuba inshuti, arambwira ati uyu nguyu yajyaga ntwara ku ishuri rimwe na rimwe, naba ngiye mwivuga butumwa kantwara. Numva ko araho birangiriye nta kindi, ntigeze ambwira ati gucya na gucya na gucya, mbifata gutyo. Gusa ha mutipe twabaye inshuti, mfata n'akanomero ke, yanamumanukanye amugeza Nyabugogo arataha. Hanyuma rero mu gihe wenda damu yabaga agiye kugenda, yarambwira ati mpamagare runaka azamutwara, akaza kamutwara, ngahamagara mutipe. Icyo gihe rero muri ubwo buzima, muri iyo mibanire yacu, ngiye ntago nanyizi ku mwana afite se wa mutipe, niwe naje kuvumbura ko ari we se w'umwana. Kandi narabwiye ko se w'umwana adahari, amaze imyaka cumi atamubona. Birambabaza, birambabaza, birandya, ariko ngeze aho ngaho ndabimubaza. Mu kubivumbura rero naje kujya muri valisi ye nkubitana n'ifishi y'amavuko y'umwana, ndasoma ndeba amazina y'umwana, nyina w'umwana, se w'umwana, nsanga ni wa mutipe udutwara, umumatari yamuje nawe turi Kicukiro. Birancanga, numva ndumiwe, mbambajije umwana ndamubaza se sha papa uramuzi, ati papa ndamuzi, papa wese yitwa nde, ati yitwa kanaka, nsanga ni wa mumatari. Ndabikurikira neza nsanga yaramishe, umugore yaramishe. Hanyuma rero amakimbirano yacu atangira aho ngaho, kutumvikana kwacu, kudahuza kwacu bitangira aho ngaho. Nza kumubaza ndamubwira ibi n'ibi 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 bimeze gutya, kwamishe se umwana kandi ukamuza n'umuntu, uyu muntu wamuje nawe nkaza kuvumbura ko ari wese w'umwana, bimeze biti. Abura icyamusubiza, araceceka, araruca, rumira, ndamwihorera. Ndavuga n'inkomeza kumushogoza, biraza kuvamo amakimbirane, birangiye bivuyemo induru n'intambara, reka mwihorere. Nibwo nagiye mbitekereza musaza we, ndabimubwira, musaza we angira inama, arambwira ati hangane, sorry, ntabwo nari nzi ko byagenze, ariko wihangane. Amakimbirane yacu rero naho yagiye aturuka, n'agatanya yacu naho yagiye aturuka. Ariko mu by'ukuri gushaka kugaragaza ko ngewe ndi umupfubuzi ntabwo ari byo, si ukuri. Ahubwo njye nabimubwiye ngira ngo ndebe ko namwikuraho, namwikiza. Kuko nta mugabo wajya gusambana hanze ngo aze abwire umugore we ngo mvuye gusambana, cyangwa ngo ngiye mu busambane ngo agende amubwire ati ngiye mu busambane, ntabwo bishoboka. Munyihangane, ndarwaye. Ubwo rero si ukuri, ukuri nyako njye ndayambaje Manweri, ntabwo ndi umupfubuzi, sinigeze n'izo nzira nzimenya, nta n'izo nzi sinzi ngo bikorwa gutya. Wapi? Tuganirira yatubwiye yuko mwagiranye ikiganiro ndetse kirambuye ku by'ubupfubuzi, umwemerera yuko utarakizwa wakoraga akazi k'ubupfubuzi, umubwira yuko hari inshinge bajyaga babatera, hanyuma n'ibinini mwajyaga munywa, hanyuma bikabafasha gutera akabariro neza cyangwa se gupfubura neza. Ibi bintu byaba bimeze bite? Kuko uravuga ngo sindi umupfubuzi, wakatubwira ko wabimwemereye, ukanamubwira ko hari inshinge n'ibinini mwajyaga mukoresha. Ntabwo ari ukuri, ntabwo ari ukuri. Kubera ko nta ibyo ngibyo avuga ngo ibinini, inshinge, ibyo tubyumva hanze habivugwa. Abantu bose turabyumva hanze bivugwa ko ngo abapfubuzi bose barya ibinini bitera inshinge. Uko ni ugushaka ibinyoma, sinigeze mbimubwira, nta n'ibiriho, nta n'ibyo nzi, n'iyo miti sinyizi, n'izo nshinge sinzizi njyewe. Yego. Uragira uti njyewe ibyo ngibyo simbizi. Ahangaha twifuje kumenya ukuri kwawe, kubera yuko
abantu benshi bagiye badusaba yuko twaganira nawe ukatubwira ukuri kuzuye, ukatubwira iby'umugore wawe avuga niba ari ukuri. Hari ikindi kintu yavuze cyuko ngo wajyaga ikuzimu ugendeye kuri costume bari baraguhaye, n'umukecuru mu muryango wawe wari warayiguhaye, ntago nibuka uko yamuvuze, ariko ngo ni costume yari yaraguhaye wambaraga, hanyuma ngo ikagufasha kugenda ikuzimu, ngo iyo costume yatumaga abantu bagukunda, iyo costume yatumaga umenya ubwenge, akaba ari nayo yatumaga nabo bagore upfubura nabo ngo bagukunda. Uko nagara ukuri ibyo ngibyo avuga ngo byo kugikuzimu n'ayo makostimo ntabwo ari ukuri. Icyo nzi neza nuko nyiri ku ishuri niga mwaka wa kane secondaire nigeze kwadukwaho n'uburwayi buturutse ku myuka mibi, hanyuma ndarwaragurika cyane. Igihe kimwe rero abanyamasengesho baransengera, bamaze kunsengera ndakira ndabohoka. Maje gukira, umuntu wese afata ibintu uko ashatse, abyumva uko ashatse, ariko nago numva ko abantu umuntu wese urwaye imyuka mibi bakamusengera abadayimoni bakamuvugiramo babivuze ko agikuzimu. Oya, ntabwo ari ukuri, ntago nigeze imazi, sinzi n'inzira ijyayo. Kamemu ndamutse nanayizi ntago izisaha naba meze gutya uko meze. Naba nanjye mfite ubushobozi bugaragara bufatika mu byo amafaranga cyangwa mu by'ubukire, ariko byo kuba ibikostimu abose bambara amakostimu bose niko bagikuzimu bagendera bagikuzimu ari uko bambaye amakostimu cyangwa se watekereza ukibaza ukuntu umuntu wese wambaye ikostimu abantu bakamukunda, abantu bakamwishimira, bivuze ko aba ari umupfubuzi cyangwa aba ari abagikuzimu. Oya, ntabwo ari ukuri n'ukumarabika. Hari ikiganiro wigeze gukorera ku iyobokamana TV icyo gihe wagikoreshejwe na Joel, wari uri kumwe n'undi musore ntago we amazina nyazi, bivugwa ko icyo gihe watangaga ubuhamya bw'uko wari umupfubuzi. Aya, ntabwo ntago ari ukuri. Uwo bita Joel dukorana ikiganiro ntabwo aribyo twaganiragaho. Twaganiraga ku ijambo ry'Imana ku iyobokamana TV. Yego, ntabwo aribyo twaganiragaho njye nawe, twaganiraga ku ijambo ry'Imana, ntabwo twigeze tuganira ibintu ibyo ngibyo, ni ukubeshya. Ahangaha icyo gihe uganira n'iyobokamana TV utanga icyo kiganiro, Anje atuganiriza atubwiye ko icyo kiganiro wagitanzeho kugeza ubwo mwene wanyu uri hanze ari we wasabye yuko icyo kiganiro wagisibisha, ndetse wujya kugisibisha kubera yuko ngo cyari kiri kugenda kimena amabanga y'iwanyu, kinagaragaza yuko iwanyu haba imyuka mibi, kinagaragaza yuko we upfubura, hanyuma mwene wanyu gusaba yuko ujya kugikuraho. Ibyo bintu rero Anje yavuze byose ntabwo ari ukuri. Ntabwo ari ukuri. Ukuri nyako njye naguha nuko iyo umuntu atandukanye n'undi, undi ashakisha uburyo bwose bushoboka yamusebya. Njye ntabwo ndi kuri iyi televiziyo y'Imana TV ngambiriye kumusebya, ahubwo nje kubeshyuza ibyo yavuze. Mu by'ukuri uwo yita ngo ni mwene wacu uri hanze, nibyo aramfasha, nawanyigishije ndiga kugeza uyu munsi aho ngeze. Ariko ibyo avuga ngo nagiye kuri za televiziyo ngo njya kutangaza amakuru y'iby'iwacu cyangwa ibigirwamana by'iwacu, mu by'ukuri niyo watanga ubuhamya ushobora kuvuga ati wenda iwacu mu rugo bakoraga ibi n'ibi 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 n'ibi, ntabwo wajya gusebya umuryango ngo ujye gusebya famiye. Ibyo Hanje yavuze ni ukumbeshyera, arambeshyera cyane rwose. Ntabyo nzi cyecho nagiye kuri televiziyo y'Ubakamana TV nanga ijambo ry'Imana ntakindi. Cyaba ari nk'igice cyatumye usaba ko icyo kiganiro kiva ku y'Ubakamana TV. Icyatumye icyo kiganiro kiva ku y'Ubakamana TV, mu by'ukuri njya ku y'Ubakamana TV n'umuhungu wari unjyanyeyo w'inshuti yanjye, mvuga ko harimo amaronko tuzabonamo ubuzima, tuzabonera mu bushobozi.
ariko nyuma ngenzuye nsanga mu byukuri no gushaka kunkoresha iki kunkoresha nk'igikoresho kugira ngo bibone icyo bashaka hanyuma rero ndamubwira nangiye mu rwego kugira ngo nguhime mubikureho mubihanagureho simbikeneye sinyene kubibona kuko nacyo byamariye nta nicyo byangejejeho nuko byagenze ndagira ngo nanone duhite tugaruka noneho kuri iki ngiki cyuko wiyandikishijeho umwana ariko nyuma ukaza kumenya yuko ise akiriho ukaza kumenya yuko yakubeshye yaba ariyo ntandaro nyirizina yatumye musenya ibundi iyo niyo ngingo nyamukuru yatumye dutandukana hari byinshi byindi byinshi bitandukanye twagiye duhura nabyo mu buzima bwacu mu mibanire yacu ntagiye kurondora hano ku mateleviziyo kuri televiziyo cyangwa mvaye kuri televiziyo biri mu ibanga ryanjye ariko njyewe ndayambaje Emmanuel buryo iyo umuntu atandukana n'undi hari ibintu byinshi baba bashingiye kugira ngo batandukane icyo navuga cyo gitoya nuko mu makimbirane ya mbere twagiranye yavuye ku mwana yavuze ko namwangiraga umwana ariko si ukuri ahubwo ibyo yavuze ngo namwangiraga umwana umwana aramukundaga ahubwo ibyabayeho nyuma niwe washatse kunyangisha umwana umwana navuga ngo nyangira umwana nagira gucya tunyangira umwana kandi tujyanye n'abaturanyi barabizi bose rwose mbaga nyamwinshi mu byumve y'abantu batandukanye bafite ibintu byinshi batandukanije hari ibintu byinshi nabonye nashobora kwihanganira byari binaniye ukubwiye wo kwihangana bituma rero mfata umwanzuro wo gutandukana hanje yatubwiye ko mwarimo maranye iminsi mubanye ariko atubwira ko nta mwana mwari mufitanye atubwira ko indazi havuyemo indebyiri ese iki kintu wende cyo kuba we mutari mufitanye umwana nta kintu cyo cyaguhinduraga ku buzima bwawe kuba tadafitanye umwana icyo si ikibazo gikomeye cyane ariko nabyo ushobora kubitekerezaho kumva mu rundi ruhande birakenewe ariko nanone umwana atabonetse ntago bikwiye kuba intandaro yo gutandukana hari igihe wenda igihe kitari cyagera cy'Imana kugira ngo ibahereze umwana ariko si yo ngingo nyamukuru nta nicyo byari bintwaye umutima wanjye oya nta kibazo ahubwo amakimbirane abantu bagirana mu ngo ni menshi ntago ngewe ndahanga ngo mvuge ibyo byose twagiye dupfa oya cyangwa muharabike cyangwa musebye nk'uko yagiye nsebya oya ahubwo ndahangaha mbeshuza ibyo yavuze avuga ko ndi umupfubuzi avuga ko ngiye kuzimu byose si ukuri ntabwo ari ukuri ntabwo ari byo no gushaka kumarabika no gushaka kunsebya edayeri nk'umuntu mwana banye mwabanaga umuntu mukuru ntabwo yari akwiye kujya ku mbaga nyamwinshi rubanda bose ngo ababwire ajye kuvuga ibintu nka biriya kuko nta bimenyetso biriho bifatika wenda yaba aramfatanya n'umugore runaka turyamanye icyo ni icya mbere kabiri nta na sosiyete y'abapfubuzi igeze amfatiramo kuvuga ati wenda ndi muri iyi sosiyete runaka ariko ngo ufite rekodi umwemerera yuko uri umupfubuzi wapi nta rekodi nazo ahubwo njyewe icyo nibuka ijambo naba naramubwiye ndi kugira ngo ndebe ko namwikuraho ndebe ko namwikiza ndebe ko yamva akandika kubera ko hari ibintu byari binaniye kwihanganira mu mibanire yanjye nawe nabonaga bitagenda neza mbicisha muri iyo sansi mbicisha muri iyo nzira ndavuga nti nari kuzi ko kera nari umupfubuzi yego mbivuga gutyo ariko ntabwo njyewe nigeze njya muri izo ngeso sinanazizi sinzi ngo binagenda bite ndagira ngo nanoneho ngaruke inyuma weho wavuze yuko hari impamvu zatumye umwanga ndagira ngo ngaruke umubona bwa mbere ni iki wamukundiye ubundi mubona bwa mbere by'umuntu akundira umuntu aba ari byinshi ntabwo navuga ngo nibi ko si wabirondora ngo wenda ngo uvuge ngo nibi ariko ntibyabura biba biriho by'umuntu akundira undi
wenda bibaye atari ibanga watubwira nka bibiri kuko uvuze byinshi ariko wenda bibaye atari nk'ibanga watubwira nka bibiri nje numva atari ngombwa cyane kuvuga ibyo namukunda impamvu nari nkubajije icyo wamukundiye nagira ngo mvuge nti kuki icyo wamukundiye kitarushije imbaraga amakosa yakoze ibyo ngibyo na buriya iyo igihe kigeze ukagera ku rwego kwihanganira ibintu bidashoboka ibyo waba warabonaga nk'ubyo umukundira bikavaho urukundo rukagenda aho urukundo rwagiye no kwihangana ntako kuba guhari ubwo rero ntago nshobora kubona kwihangana kwanjye kubaye gukiye n'urukundo rugiye ngo mvuge ngo umuntu ngo ndakomeza mukunde wapi nuko byagenze ndatekereza harya ndatekereza uwe yambwiye mwene wawo we mwene wanyu wavuye hanze akaza kubunga atega indege azaje kubunga muraganira ese koko kuki kungwa kuwo mubyeyi kutasize hari ahantu kubavanye nk'abantu mwari mwashakanye mukundana umwita sheri umwita shushu muteteshanya kwa kundi mwateteshanyaga mu gifiyansanya dore ko watubwiye ko nyuma y'icyumweru kimwe murushinzeho mwahite imvururu zahise zitangira ariko watubwiye ko mu gifiyansanya byanga bikunze haba harimo urukundo kuki yabunze ariko aho kugira ngo kwiyunga gukomeze nubundi mugakomeza mugashwana kandi mwari mwageze amahirwe mukabona umubyeyi kubahuza okay nibyo mam dog wanjye yavuye utraraza mu Rwanda kugira ngo ariko ntago ingingo nyamukuru cyari kimuzanya ari kuduhuza cyangwa kutwunga cyari kimuzanya kwari gusura umuryango famiye yacu kwari gusura famiye nako kwari kugira gute nako kwari kutwunga gusa bikubita nuko ageze I Kigali yumva ngo simbana umugore cyakora yari afite amakuru makeya nawe hanyuma nabaga arafreshere ku muhima aramamagara ngo aduhuza tuganirize ibyo kuri koko yaratuganirije ariko nyuma yuko asubiye I Burayi Australia n'ubundi zamvuru zironya ziragaruka bisubira rudubi ari naho twahise tudivorosa turavateka dutandukane ariko ni inshuro nyinshi twagiye twitandukanya uyu munsi twahuje ejo byanze uyu munsi twahuje ejo byanze numva byaraba nk'inshuro zijya muri eshanu dutandukana tongera duhura dutandukana twongera duhura dutandukana twongera duhura ariko uyu munsi wa none twageze ku rwego tujya mu nkiko ubu turi muri divorce totalum icyamaze kugaragara cyo nuko weho ubwawe kubera wenda ibyo wabonye mutahuje byatumye umwanga yego iyo urebye umuntu wafashe igihe cyo kurambagiza ugafata igihe cyo gukora ubukwe ubukwe buravuna ugafata igihe cyo kubana nawe warangiza ugasubira inyuma mugashwana wumva utarabaye ikigwari ntagaruka bikigwari ahubwo nakubwiye ngo ayi nabyo n'uyu munsi nyihagararaho njye kubera ko hari byo ntari nshobeye kwihanganira byagiye bibaho mu buzima cyo cyatumye mfata umwanzuro wo gutandukana nawe nitaye kubyagiye nitaye kubyatakaye ibyo byose ntacyo sinabitanga amaso ahubwo icyo nashaka kwari kurinda ubuzima bwanjye nkarinda n'imitekerezo niko byari bigeze ku rwego nanjye ubwanjye ngeraho ndiyanga ashobora gutekereza muri kino gihe cyangwa se mu minsi iri imbere mike ya ntazi akumva wenda yakoze amakosa akakwegera akagusaba imbabazi ese wazimuha ntago wazimuha byagenda gute oya nambabazi mfite byararangiye nambabazi nyifite mutima wanjye none narabimubwiye byararangiye zindi mbabazi kuko ni inshuro nyinshi natwagiye tuzisabana yewe nkana zimuhereza ariko uyu munsi wa none nta mbabazi ntazo uko twageze no mu nzego z'inyiko dusaba gatanya atuganiriza yatubwiye ko uri umuvugabutumwa ese nk'umuvugabutumwa ko Yesu atwigisha kugira urukundo ubwo rukundo rwihanganira byose
y'urwihanganira byose rutanga imbabazi kuki utamubabarira kandi Yesu atwigisha kwihanganira byose no kugira urukundo no kubabarira kwihangana kw'abakwacu rero kugira aho kugarukira uko nihangana njyewe siko ndi mugenzi wanjye yihangana ntabwo rero kuba wenda ngo ndumuvuga butumwa ngo namuhimbabazi giki ntambabazi mfite nawe narabimubwiye n'uyu munsi mivugiye kuri televiziyo ntambabazi zanje mfite ntazo abantu badukurikiye bari kuvuga ko utamubabarira abantu bari kuvuga yuko ariweho wafashe umwanzuro wo gutandukana nawe bari buze gutekereza yuko impamvu ari uko utamukundaga uko ntamukundaga naramukundaga ariko ibyabaye nyuma yuko tugeze mu rugo nibyo byabaye intandaro yo kuba twatandukana urukundo rwacu rakonje uragira uti ubu ngubu turi mu rukiko turimo turashaka gatanya byaba bigeze hehe bigeze kure kuri bigeze kure ese ubonago impamvu waba uri gushaka gatanya ruko waba ufite undi muntu mwamugiye kurushinga oya gusa nyuma nibirangira ntago nagoma kuzabaho njyenyine nzakomeza nshakishe ndambagize nyuma yo gukurikirana ikiganiro cy'umudamu wawe kuko ubu ngubu aracyari umudamu mu gihe mutari mwatandukana byemewe n'amategeko ubu ngubu aracyari umudamu wawe nyuma yo gukurikirana ari umudamu wanjye ntabwo ari umudamu wanjye ntabwo ari umudamu wanjye kuko mu bitekerezo byawe no muri mind zanjye nyuma yo gukurikirana ikiganiro cy'uwahoze ari umudamu wawe mwabanye mwakundanye mwararanye ukumva amagambo yakuvuzeho ni ikiweho ubwawe wamubwira ni nk'igiki njyewe cyo namubwira ndetse n'icyo namubwiye njye naramwemagaye kuri telefone ndamubwirana ibintu wagiye mu itangazamakuru ukajya kunsebya ukagira gute birabintu warabitekerejeho cyangwa ese ufite fakti ufite ibimenyetso byabyo ibyo wavuze oya rero ndamugani bibaye byiza wabikuraho arambwira ati yego ndabikuraho gusa ngiye icyo namubwira n'umutima mwiza niyongera no gutekereza kujya gusebya umuntu nubwo yaba atari njye cyangwa undi muntu uwo ari we wese ajye yicara amana atekereze kabiri kuko ibintu yakoze ntabwo ari byo gusebya umuntu mwararanye mwaryamanye ku buriri biragatsindwa ntekereza ko nibwo yari gukora ibintu bibaho byose ntabwo byari kubaho ko ajya kumusebya ku itangazamakuru bingana kuriya nta na fakti zabyo afite ndagira ngo mubwire aho ari abyumve ntabwo ari byiza ntabwo yankore yambaniye neza turi no mu rukiko niwe wavugiye ati gusebanya oya turanabisinya turabyemera ko nagusebanya no mu nyandiko birimo ahubwo natunguwe no kubona hanze yansebeje numva birantunguye nyuma y'igihe gito tuvuye mu rukiko rero icyo navuga njyewe simusebya nta kintu musebya nta kintu I don't care ibintu byose ibyabayeho n'ibizabaho icyo ndeba ni ubuzima bwanjye bw'ejo hazaza ahubwo icyo yakagombye gukora yakagombye gushakira gukoresha imbaraga nyinshi agaharanira kwiteza imbere akareba kujya kunsebya agaharanira gushaka iterambere ry'ubuzima bwe ndetse n'iby'umwana we akareba kunsebya ndetse no kunindaho no kunakazaho igihe uyu munsi wa none ntabwo turi kumwe nimo ndashaka iterambere ry'ubuzima bwanjye bw'ejo hazaza nawe rero yakagombye gutekereza iyo ngicyo akaba gitinda mu buzima bwe nicyo kintu namubwira ikindi cya kabiri kandi namubwira bajya baca umugari ngo ntazi bana adakomanya amahembe nubwo zaba zarakomanya amahembe ntabwo yari akwiye kuza kunsebya kuriya nta bimenyetso byabyo nta fakti zabyo biziriho gusa ndamushimira
nyuma yuko mubwiye ibyo bintu buryo anyitwayeho yangaragarije ko ama excuse ariko ngiye uburyo nabifashemo bwari uburyo bwo gushaka maronko niki ntaga bwari uburyo bwo gushaka kuvuga ubutumwa cyangwa kuvuga ijambo ry'Imana ko birasi ijambo ry'Imana bira nta butumwa burimo nta nibyigisho birimo no gushaka gusebya uko ibintu iyo byigisha cyangwa bifite ubutumwa bitanga ku bantu ntago hazamo ibintu nka biriye we uburyo yari kubigaragaza cyangwa bivuga yari kubigaragaza nk'umundi kwigisha abantu cyangwa abwiriza abantu abantu babuze ikintu ibyo bavuga cyangwa ibyo batokinga bashakisha ibintu by'imimbano by'amatiku bagasebya bakajya ku mateleviziyo kuri za interineti bagasebya abantu ariko mu by'ukuri ntago biba bikwiye njyewe ndahangaha kugira ngo mbabwize ukuri kw'ibyo Ange yavuze atari ukuri ni ibinyoma na amatiku na amagambo abantu iyo batandukanye buri wese avuga ibyo ashaka sineza no kuzamusebya njyewe nta n'ibizabaho icyangwa umwe icyo ndareba ejo hazaza hanjye nta kindi ibindi ubundi nk'umuntu washatse ariko ntuhirwe n'urugo nihe nama wagira urubyiruko inama nabyira urubyiruko ni kujya mwitonda mugashishoza mbere y'uko ubana n'umuntu mugafata igihe cyo kwigana no kumenyana kubera ko aho mbikurira kuri experience nabonye mu gihe gito namaranye n'ahanje tugaya dukora ubukwe direct bwihuse bwatunguye n'abantu benshi kwa tubwiye ko mwahuye mu kwa munani kwa gatandatu mukora ubukwe mu kwa 11 urumva n'amezi atanu ariko uburyo ubukwe bwabaye ni ubu vuba vuba urubyiriko rero narubwira ngo njye baza mwitonde ushishoze ugende gakeya kubera ko ingo z'iyi minsi cyangwa kubaka urugo ntago ari ikintu umuntu abyuka mu gitondo ngo agwemo ni urugendo rurerure icyo nabonye experience ndende ni urugendo rurerure ntago ari ikintu cyoroshye hari abantu kuri iki kiganiro cyawe dore ko wagiye bimwe utubwira uti hari ibyo ntakwirwa mvuga ariko hari umuntu uvuga uti byibuze uyu muntu tuganiriye hari byinshi namwigiraho tuganiriye hari inama yangira tuganiriye nge namenye ukuri kwimbitse kurusha uko yavugira ku itangazamakuru aba bantu bagahita bifuza ko baganira nawe watubwira ukuntu bakubona kumbona nta bundi buryo wakoresha telefone zanjye ni 07 9550 12 17. Ni nayo iri kuri WhatsApp yego murakoze Imana iguhe umugisha murakoze cyane turagushimiye kubw'ikiganiro wagiranye natwe kandi turagushimiye kubw'ubusobanuro uhaye abakunzi bacu by'umwihariko abadukurikira 5/5 bari bakeneye kumenya ukuri tugushimiye kukuri uduhishuriye murakoze abakunzi bacu rero natwe turabashimiye kuko mwadukurikiye reka tubabwire ngo iki kiganiro hamwe n'igikurikira nahaza Imana ibahe umugisha shalom shalom